Ko umugabo ajya hasi, umugore akamujya hejuru, sibyo? Umugore nawe akamujya hejuru rwose. Reka mwakora n'akazi, mwumva ko kugarama aribyo bintu muzajya mukora. Uzajye ujye ute, ukajya ufata nyine wa mugore we, ukajya hejuru y'umugabo wawe, nk'uko bavuga ati ngo kugarama aribyo bintu uzajya ukoresha. Biriya bintu ntabwo ari byo usaba, mujye muba abasirimu. Urumva, umubwira ati: "Chéri, ndashaka ko duhindura agaposition mbese," sibyo? Ukagahindura, wamara kugahindura ukajya ute, ukajya hejuru, nawe akavuga ati: "Chéri, nanjye ngiye kuguswera uyu munsi, ngiye kukurongora." Urumva, ngo mujye mwisanzura. Urumva, ubundi nawe akajya hejuru, sibyo? Umugore akajya hejuru, nayo imboro akayinyongera. Ukumva, kubera ko iyo umugore ari hejuru, imboro nyine ayigeza ahantu ashaka, ituma, kubera ko urumva uba ugenda umanuka uzamuka, uyinyongera, uyinyongera, uyumva. Urumva, iyo kugenda uyinyongera kuriya rero, uba ugenda uyumva, wigereza ubundi ahantu ashaka. Noneho igihe ushyiramo, ukumva neza neza ugeze mu nda, bitewe n'ukuntu ingana. Kumva ewana, bitewe nawe ushaka uba ufite, ugasanga nyine imboro yuzuye, wirayumvishije neza, sibyo? Noneho hariya higihe noneho uba uri kubikora, uri kumunyongera, uri kumureba mu maso unamusoma. Noneho urafata ukamutera ikibuno, noneho umugabo wawe, sibyo? Ukamutera ikibuno. Uyu munsi rero ngiye kubabwira amaposition mugomba kugira ute, amaposition mugomba gukoresha muri kurongorana. Rero mbere y'uko mukora amaposition cyangwa se muhitamo position mukoresha uyu munsi, mugomba kubanza kumenya ngo ubundi barongora, bacumita gute, barongora gute, kugira ngo amaposition muyakoreshe biba byabanje gute. Buriya rero kugira ngo umugabo, mwese murabizi, gutegurana, mubanje mugategurana, mwarangiza umugabo nyine akajya ku gituba, akajya ku gituba, agafata imboro agashyiramo gahoro gahoro, nagafata imboro ngo ako kanya ahita ashyiramo yose ngo aturubike. Urumva, ntabwo ahita ashyiramo imboro yose rero, ahita ashyiramo gake gake, ashyiramo gahoro gahoro kugira ngo yumve ko nyine horoshye. Ukozaho imboro nyine, ufata imboro nyine ukabikuriza ku gituba gake gake, umera nk'uri kunyaza, umeze nk'isiritaho, kubera ko iyo umugore atagize ubushake ukagenda uyisiritaho kuriya, umugore agira ubushake bitewe n'ukuntu erega imibiri iyo ihuye kandi idahuje igitsina, bituma ubushake bwiyongera kuri buri ruhande rwombi, kuri buri ruhande rwombi, bigatuma nyine buri umwe agira ubushake kurusha. Ubwo rero nyine mbere ya byose nyine, iyo bigenze gutyo nyine, umugabo acumita gake gake, gahoro gahoro, kugira ngo nyine ubushake bw'umugore bwiyongere, kubera ko akenshi iyo umugabo atekereje kurongora nyine, aba ari ukurongora imboro ihita ihagarara. Ariko umugore nyine usanga we ubushake bukoranye bwita buza. Niyo mpamvu umugabo akora gake gake kugira ngo bose bagendane. Ubwo rero nyine iyo imboro nyine rwose iyo umugabo ari kwishyira mu gituba cy'umugore, baba bakoresheje position yo kugira ute, y'umugore akagarama, umugabo akajya hejuru. Buriya kariya nibwo bihita biborohera kugira ngo umugore ajye muri mood, kubera yuko ubu bya nyine muba muri hamwe, umusoma, ubu unamusoma n'imboro uyikozaho, ugasanga hariya bigiye biri kugendana fresh. Ubwo iyo position rero niyo muba mwatangiye, mwahisemo gukora gake gake yo kugarama, umugabo ari hejuru y'igituba, ari hejuru y'umugore, ari hejuru y'umugore, ubundi nyine akagenda acumita gake gake, sibyo? Acumita gahoro gahoro, ubundi bikagera aho nyine bitewe n'ubushake bw'umugore ukagenda wongeza umurego, ubundi umugore wawe rwose ukamucumita. Hanyuma iyo umaze, iyo uri kumucumita kuri, hari igihe nyine amaguru, urabizi, aba yatagaranyije gutya, abana umugabo ari hagati y'igituba. Hanyuma nawe bikagera aho wenda umugore agafata amaguru ye akayashyira hano kunoza kugenda hano ku inoze y'umugabo nyine, nk'aha ngaha akaba yashyira amaguru, ubundi igituba nyine umugabo abasha kucyumva neza iyo umugore yashyize amaguru hano ku ntugu, ashyira hano ku ntugu, ubundi umugabo nawe imboro igira ute, ayumva neza, igituba cyumva neza cyane. Umugore nawe hariya bituma yumva imboro neza cyane, ikamugiramo fresh, kubera yuko yumva ko ewana. Gusa nyine ni ukugarama, ariko urumva ko hari akandi kantu baba bahinduye, baba bahinduye ko umugore atageranya amaguru noneho agashyira no ku rutugu rw'umugabo. Ubwo rero iyo igihe kariya kaba karangiye mu kugarama nyine birangiye, noneho bagahita bahitamo akandi gaposition kandi, akandi gaposition muhita wenda mukoresha, ako umugabo ajya hasi, umugore akamujya hejuru, sibyo? Umugore nawe akamujya hejuru rwose. Reka abagore muri karitsiye mwumva ko kugarama ari byo bintu muzajya mukora. Uzajye ujye ute, ukajya ufata nyine wa mugore we, ukajya hejuru y'umugabo wawe, nk'uko bavuga ati ngo kugarama aribyo bintu uzajya ukoresha. Biriya bintu ntabwo ari byo usaba, mujye muba abasirimu. Urumva, umubwira ati: "Chéri, ndashaka ko duhindura agaposition mbese," sibyo? Ukagahindura, wamara kugahindura ukajya ute, ukajya hejuru. Nawe akavuga ati: "Chéri, nanjye ngiye kuguswera uyu munsi, ngiye kukurongora." Urumva, mujye mwisanzura. Urumva, ubundi nawe akajya hejuru, sibyo? Umugore akajya hejuru, nayo imboro akayinyongera. Ukumva, kubera ko iyo umugore ari hejuru, imboro nyine ayigeza ahantu ashaka ituma, kubera ko urumva uba ugenda umanuka uzamuka, uyinyongera, uyinyongera, uyumva. Urumva, uri kugenda uyinyongera kuriya rero, uba ugenda uyumva, wigereza ubundi ahantu ashaka. Noneho igihe ushyiramo ukumva neza neza ugeze mu nda, bitewe n'ukuntu ingana. Kumva ewa, bitewe nawe umushaka uba ufite, ugasanga nyine imboro yuzuye, wirayumvishije neza, sibyo? Hariya igihe noneho uba uri kubikora, uri kumunyongera, uri kumureba mu maso unamusoma. Noneho urafata ukamutera ikibuno, noneho umugabo wawe, sibyo? Ukamutera ikibuno, warangiza noneho nyine ugakora nanone umuri hejuru, ariko utari kumureba mu maso, ikibuno nicyo wamurebeshejeho. Wowe kumva mujye muri raporo, reka ukuntu bigenza, nibyo nabyo bizajya bibafasha, ukuntu abazungu ari amaposition yose bakora, namwe mukayakora. Urumva, hari noneho iyo kumurebesha ikibuno, wumva aba akireba neza. Noneho igihe nyine uba unyanyura gutya nyine ndacyagikoraho, ugasanga nyine ari kukongerera iki, mood ikagenda iba nyinshi kurusha. Urumva, ukagenda wumva kurushaho, sibyo? Uzarebe niba uri hejuru, ushobora gufata imboro ukayikura mu gituba, wumva ushaka kwinyaza, warangiza ugahita uyikoza ku mishino, sibyo? Simubizi se? Urumva, warangiza ukongera ukayisubizamo. Urumva, noneho amazi ahita ajya mu mabya neza fresh. Urumva, kubera ko urumva uba uri hejuru, noneho nyine uba uri kwinyaza, ntabwo uri hariya, ntaba ari sawa. Hari kariya gaposition iyo karangiye, ushobora guhindura. Noneho urumva, hari igihe iyo uri hejuru utangiye kwinyaza, umugabo wawe agahita akwicaza, kubera ari gaposition. Noneho agahita akwicaza. Iyo umugabo n'umugabo bose iyo bicaye hariya, bituma noneho agufatira hano inyuma ku mugongo gutya, yarangiza agafata igituba akagikubita fresh, sibyo? Akagukubita, akakunyaza neza, ugasanga nyine kariya gaposition nako ni sawa, gafasha umuntu mu kunyaza. Ariko ntibivuze ko no gucumita mutabikora, kubera ko ushobora gufata gutya nk'umugore nyine akamera gutya, n'umugabo ari hano, bigatuma nyine agira ute, abasha mugacumitana nyine kandi mwicaye, mugashumitana mwicaye. Uburyo bwinshi burahari bushoboka kuba mwakoresha. Iyo mwicaye mushobora kunyazanya, mushobora no gucumitana, byose mukabikora bikagenda neza. Ubwo rero hari utundi duposition reka ni twinshi. Hari akandi gaposition noneho ak'inyuma. Ewana, abakunzi banjye bagakunda ni benshi.